Imihati yose nibirahangiye we, abera tuzataha. Wirira wisuhuza umutima, urabera tuzataha. Washinyaguriwe kenshi nabo mu nzu y'Imana, ukubitwa buri munsi. Ihangane tuzataha, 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 tuzataha we. Igihe nikigera tuzataha, tuzataha mu ijuru, tuzataha bera. Igihe nikigera tuzataha. Dimala kuma. Sawa. Sawa. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Sawa sawa sawa. Tambira Imana, tamba tamba. Kandi ni ukuri, impamvu bigucumuza nta yindi, ni uko wamaze gutakaza inyundo. Iyerekwa iyo ryapfuye, kukuvangirirwaho biroroha. Iyerekwa iyo ryazimye, kukubeshya biroroha. Ndasenga Imana mu izina rya Yesu muri iki gicamunsi, kugira ngo Imana yongere ihagurutse iyerekwa ryawe, ihagurutse ihishurirwa ryawe, ihagurutse amavuta yawe. Imana igutungire agatoki, iguhishurire Sisera, Sisera wakuzengereje, Sisera ugusenyeye, Sisera wishe ubukwe, Sisera ugutwaye umugabo, Sisera uguteje amadeni, Sisera watwaye abana bawe ubwenge. Sisera yaragusebeje, Sisera yarakwinjiriye, Sisera muri korari ntiyatuma urepeta, ntiyatuma uririmba, Sisera yatumye uva ku igaburo, Sisera yakwirukanishije mu kazi. Ariko nzanye ijambo rivuga ngo noneho umara kunywa iki kivuguto cy'ijambo ry'Imana, harageze ku Uwiteka yongera kumuha inyundo, ngo agasingira urumambo, ngo yarangiza akarumukubita, akipfunya akagwa ku birenge bye. Humura, turi kumwe, nakurwanirira muri we, muri we. Oh. Hayi, ikaze mwebwe mwese mukurikiye Iriba ry'Abera TV, Imana Irahari TV ndetse na Rwanda Gospel Show. Imana ibaha umugisha cyane mwebwe mukomeje kutwereka ko turi kumwe, mukunda ijambo ry'Imana. Uyu munsi navuga ngo ntago bisanzwe, kuko tugarutse gushima Imana ku byo yadukoreye. Yaraturinze, yaduhaye ibyo kurya, yaratwambitse. Ntabwo rero twagenda tudashimye. Uyu munsi ntabwo usanzwe, ndi kumwe n'umuhanuzi Theogene. Theogene, Yesu ashimwe. Mwe, Imana ishimwe cyane. Ameze neza? Turashima Imana. Ntabwo ujya ujya kure y'inkoni yawe ndetse na gitari ku ruhande rwawe, bisobanura iki? Ngayo nguko, nkagaruka iburyo hirya mu nguni. Hafi aha. Yego. Nuko byubatse. Nuko byubatse. Uyu munsi rero tuje kuramya Imana, tuje guhimbaza Imana, nta kindi tuje kuvuga, tuje kuvuga Imana ukugira neza kwayo. Hari impano ufite abantu batajya bamenya. Uyu munsi rero tuje kugira ngo turirimbire Imana, tuvuge ijambo ryayo, tunayishime mu buryo bumwe cyangwa runaka. Ndakwakiriye cyane, Theogene. Imana ibahe umugisha abantu mwese mudukunda, abanze kutujugunya, mukabana natwe, mwarakoze. Iryo jambo ni rigufi ariko riraremereye. Abantu banze kutujugunya ariko bakabana natwe. Yes, kuko umuntu uguharaye biramworohera kugusiga, ariko umuntu ugukunda biramugora kugutakaza. Uri mu bihe byo gusenga, kuko amagambo ufite ni ay'ubwenge cyane. Ni byiza cyane, reka twinjire mu mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana. Uwa. Wakubatuye shima Imana, Uwera udahemuka. Shima Imana, mutima wanjye we, shima Imana. Uwatubatuye shima Imana, Uwera udahemuka. Nari kure, nta byiringiro namba nari mfite by'amasezerano y'ibizaba, Umwana w'ihoraho. Shima Imana, mutima wanjye we, shima Imana. Uwakubatuye shima Imana, Uwera udahemuka. Nari kure, nta byiringiro namba nari mfite by'amasezerano y'ibizaba, nari kure y'Imana, ariko ubu nigizwe hafi n'amaraso ye. Ubu sinkigenda niganyira, Umwana w'ihoraho. Amen. Imana iduhane umugisha. Gitangara nzamanirata kuri wewe, aronse ubugingo wa mbere ya soko nziza, kuri wewe niho nubakiye. Iyo ngutabaje uba hafi yanjye mu gihe cy'ibiza, wowe umpora hafi. Gitangara nzamanirata kuri wewe, naronse ubugingo wari kure y'isi n'ijuru, wandemeye izina ryawe, kuri wewe niho nubakiye. Haleluya! Imana ishimwe, ndabakunda. Rero nkunda kuririmba nubwo nabizi, ariko Yesu ni Umwami. Amen. Reka rero badushiriremwo korasi nkunda ivuga ngo tuzataha igihe nikigera. Tuzataha, tuzataha igihe nikigera, tuzataha, tuzataha, tuzataha igihe nikigera, tuzataha. Mu Ubwira abari kurira bose bihangane, kurira nibirangira tuzataha mu ijuru, tuzataha, tuzataha, igihe nikigera tuzataha. Imiruho n'intimba nibirangira, abera bazataha. Imihati yose nibirangiye we, abera tuzataha. Wirira wisuhuza umutima, urabera tuzataha. Washinyaguriwe kenshi nabo mu nzu y'Imana, ukubitwa buri munsi, ihangane tuzataha, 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 tuzataha we, igihe nikigera tuzataha, tuzataha mu ijuru, tuzataha bera, igihe nikigera tuzataha. Yerusalemu ndimo ndayireba, nubwo ababisha bangose ari benshi, Yerusalemu ndimo ndayireba, Yerusalemu ndimo ndayireba, Yerusalemu ndimo ndayireba, nubwo ibitugose ari byinshi cyane, Yerusalemu ndimo ndayireba. Ihangane mwene data, ihangane nshuti yanjye, nubwo ibikurwanya byiyongera we, Yerusalemu ndimo ndayireba. Mana ishimwe, ibikwataka ni byinshi, biguhagurukiye ni byinshi, ariko wicika intege, Yerusalemu ndimo ndayireba. Imisozi iri imbere irarumbaraye, ariko nimuhumure gitarari ku ngoma. Imisozi iri imbere irarumbaraye, ariko muhumure gitarari ku ngoma. Imisozi iri imbere irarumbaraye, ariko nimuhumure gitarari ku ngoma. Imisozi iri imbere irarumbaraye, ariko muhumure gitarari ku ngoma. Ubushomeri buri imbere nabwo burarumbaraye, ubukene ndi kubona hanze nabwo burarumbaraye, ariko nimuhumure we gitarari ku ngoma. Imisozi iri imbere irarumbaraye, ariko muhumure gitarari ku ngoma. Imisozi y'ibibazo irarumbaraye, imisozi y'amakuba n'amaganya nabyo irarumbaraye, ariko nimuhumure we gitarari ku ngoma. Imisozi iri imbere irarumbaraye, ariko nimuhumure gitarari. Haleluya. Sawa sawa sawa. Tambira Imana, tamba tamba. Haleluya, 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 haleluya! Imana ishimwe. Haleluya, haleluya! Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana yacu ishimwe. Guhimbaza Imana, guhimbaza Imana bikangura amavuta, bigutera ibihe byo gusenga. Mureke dusenge, hanyuma twumve ijambo ry'Imana. Data, turagushimiye mu izina rya Yesu. Dufite amakuru y'uko tuzataha igihe nikigera. Dufite amakuru y'uko tuzataha bigashira, intimba zikuweho, maganya n'agahinda birangiye. Dufite ibyiringiro by'uko tuzataha. Bana natwe, Mwami, mu izina rya Yesu, amen. Reka twinjire mu mwanya muto wo kumva ijambo ry'Imana, ariko ndasaba DJ amfashe igitero kimwe cy'indirimbo ivuga ngo aba Yesu bishimira izina rye. Imana imuhe umugisha. Aba Yesu bishimira izina rye ryiza, ribamara imibabaro, rikabatinyura, ribamara imibabaro, rikabatinyura. Umutima ukomeretse iryo riwukiza, ushonje rirawuhaza, riruhurushe, ushonje rirawuhaza, riruhurushe. Niryo ngabo yanjye nziza ihora inkingira, n'urutare nubakaho, n'inshuti nizera, n'urutare nubakaho, n'inshuti nizera. Yesu, ubwo nzakwirebera ukuri mu ijuru, nibwo nzajya musingiza nk'abamarayika, nibwo nzajya musingiza nk'uko bikwiriye. Uri umutambyi nemera, umwami untegeka, urutare nubakaho, inzu yanjye itaka, urutare nubakaho, inzu yanjye itaka. Amen. Imana, ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana. Ni inzu yanjye itagwa. Ni urutare nubakaho. Abantu badufashe. Abacamanza ibice 5 umurongo wa 20. Kansabe mumfashe gusoma. Amashuri nize mporanyavuga, sinshaka kongera kuyasubiramo. Ibice 5 umurongo wa 20. Abacamanza ibice 5. Ibice ni 5. Umurongo wa 20. Umurongo ni 20. Haragira hati: ijuru riratabara. Ijuru riраtabara. Inyenyeri mu ngendo zazo. Inyenyeri mu ngendo zazo. Zirwana na Sisera. Zirwana na Sisera. Umugezi Kishoni. Umugezi Kishoni. Urabatembana rwose. Urabatembana rwose. Wa mugezi wa kera witwa Wa mugezi wa Kishoni. kera witwa Kishoni. Wa bugingo bwanjye we. Wa bugingo bwanjye we. Wasiribanze abakomeye. Wasiribanze abakomeye. Nuko amafarashi atabaguza ya myuka. Hanyuma amafarashi atabaguza yambuka. Yambuka asimbukana imbaraga. Asimbukana imbaraga. Ahama. Zihama. Nimwumve Merozi. Nimuvume Merozi. Nimuvume Merozi, niko marayika w'Uwiteka yavuze. Niko marayika w'Uwiteka avuze. Muvume abaturage baho cyane. Ndetse n'abaturage baho mubavume. Kuko batatabaye Uwiteka. Kuko ntibigeze batabarana n'Uwiteka. Ntibatabaranye n'Uwiteka kurwanya abakomeye. Ntibigeze batabarana n'Uwiteka kurwanya abakomeye. Yayeli ahabwa umugisha. Umva ijambo ry'Imana. Yayeli ahabwa umugisha. Kurusha abandi bagore. Kurusha abandi bagore. Yayeli uwo niwe muka Heberi. Uwo Yayeli ni umugore wa Heberi. W'umukeni. W'umukeni. Kuruta abandi bagore baba mu mahema. Baba mu mahema. Yamusabye amazi. Aho nashakaga, yamusabye amazi. Amuha amata. Amuzanira amata. Amuzanira ikivuguto. Amuzanira ikivuguto. Mu njome ya gipfura. Arambura ukuboko. Arambura ukuboko. Asingira urubambo. Asingira urumambo. Arambura n'ukw'iburyo. Arambura n'ukw'iburyo. Asingira inyundo. Asingira inyundo. Y'abakozi. Y'abakozi. Arukubita Sisera. Arukubita Sisera. Arushimangira mu mutwe. Arushimangira mu mutwe. Rutobora muri ya nyiramivumbi. Rutobora muri nyiramivumbi. Aripfunya yikubita hasi. Aripfunya yikubita hasi arapfa. Yego. Nuko amugwa ku birenge aho. Sisera amugwa ku birenge agwaho. Aho yaguye niho yapfiriye. Aho yaguye niho yapfiriye. Nyina wa Sisera ahanga amaso. Nyina wa Sisera ahanga amaso. Mu idirishya. Mu idirishya. Ahanga amaso idirishya arira ati: Niki cyatumye igare rye ritinda kuza? Rekeraho. Imana ibahe umugisha. Ntabwo nshaka kuvuga ibintu byinshi, nta nubwo nshaka gusobanura ibintu byinshi. Thème y'iri jambo iravuga ngo agasuzuguro k'ibyagusuzuguye byose ni iyerekwa n'ihishurirwa abadayimoni bari barakwibye, ariko nzanye message ivuga ngo Imana igiye kuri gusubiza. Nimara kuri gusubiza, ikibazo cya Sisera kiraza guhita gikemuka. Sisera ni muntu ki? Sisera ni umuntu watontomaga, abagore bakiruka, abagabo bakiruka, abantu bose bagahunga kubera Sisera. Ariko igihe kiza kugera, Imana ihagurutse umugore witwa Debora. Narababwiye ngo ntabwo dukeneye abantu, Imana iguha umuntu. Iyo ufite abantu uraseba, ariko iyo ufite umuntu muragumana. Imana yacu ishimwe. Arangije ngo Yayeri, Imana iramubwira ngo: "Ntuhabwe umugisha kuruta abandi bagore baba mu mahema." Uyu mugore niwe wateye ishyaka umugore mugenzi we witwa Debora. Rero Imana ikeneye abagore b'intwari batinyuka. Hanyuma Bibiliya ivuze ngo iki? Kubera intambara, ngo ajye gusaba amazi. Hanyuma asabye amazi, Imana itegeka ko uwo mugore bamwima amazi, ahubwo bakamuha amata. Mu yandi magambo, amata yanyoye si umubanji, ntabwo ari amacunda, nta n'ubwo ari inshyushyu, oya, no. Imana itegeka ko bamuzanira ikivuguto kandi bakakimuha mu njome ya gipfura. Ngo amaze kuyanywa, umugore witwa Debora ngo arahumuka, agira iyerekwa ryagutse, agira ihishurirwa ritomoye. Ngo arangije, haleluya, amenya aho inyundo ye yari yaratakaye, ngo arayisingira, arambura n'ukuboko kw'iburyo, ngo asingira urumambo, arukubita Sisera, ngo arushumangira muri nyiramivumbi. Ngo arangije aripfunya, arapfa, amugwa ku birenge. Nyina wa Sisera ngo abona ibibaye ku mwana we, ngo aribaza ati: "Ese?" Ahagarara mu idirisha, aravuga ngo: "Niki cyatumye igare rye ritinda kuza?" Mu yandi magambo, Debora yatinyutse ibintu abagabo batinye. Mu yandi magambo, Imana yari ikeneye umugore ukuwe mu bagabo, ufite umutima nk'uw'intare, utinyuka. Ngo arangije aratinyuka, yica Sisera, Abisirayeli bongera kugira agahenge. Imana iduhane umugisha. Biragoye, wowe uteze amatwi ijambo ry'Imana, hari ibintu mwibaza, mucumuzwa n'abahanuzi, mucumuzwa n'abitiriwe izina ry'Imana. Kandi ni ukuri, impamvu bigucumuza nta yindi, ni uko wamaze gutakaza inyundo. Iyerekwa iyo ryapfuye, kukuvangirirwaho biroroha. Iyerekwa iyo ryazimye, kukubeshya biroroha. Ndasenga Imana mu izina rya Yesu muri iki gicamunsi kugira ngo Imana yongere ihagurutse iyerekwa ryawe, ihagurutse ihishurirwa ryawe, ihagurutse amavuta yawe. Imana igutungire agatoki, iguhishurire Sisera, Sisera wakuzengereje, Sisera ugusenyeye, Sisera wishe ubukwe, Sisera ugutwaye umugabo, Sisera uguteje amadeni, Sisera watwaye abana bawe ubwenge. Sisera yaragusebeje, Sisera yarakwinjiriye, Sisera muri korari ntiyatuma urepeta, ntiyatuma uririmba, Sisera yatumye uva ku igaburo, Sisera yakwirukanishije mu kazi. Ariko nzanye ijambo rivuga ngo noneho umara kunywa iki kivuguto cy'ijambo ry'Imana, harageze ko Uwiteka yongera kumuha inyundo, ngo agasingira urumambo, ngo yarangiza akarumukubita, akipfunya, akagwa ku birenge bye. Hari ibintu by'akajagari mu rugo rwawe mama, mu kajagari mu rugo rwawe papa, induru muri ako kazi, induru mu murimo w'Imana, sakwe sakwe mu kazi kawe no mu bundi buzima busanzwe. Imana igiye kugukiza Sisera, nibwo buhanuzi nkuzaniye. Imana igiye kukugiza mukeba wo mu mwuka, nibwo buhanuzi nkuzaniye. Imana igiye gukuraho igishakwe, nibwo buhanuzi nkuzaniye. Mu izina rya Yesu, ongera winjire ku isoko, baguha amata mu njome ya gipfura, wuzure Umwuka Wera, iyerekwa ryawe ryongere ribyuke mu izina rya Yesu. Waba ugize icyifuzo, nyemerera dusengane, Imana yongere kubyutsa impano zawe zazimye muri wowe. Niyo mpamvu usigaye urota usambana, niyo mpamvu usigaye urota imbwa zikwirukankana, niyo mpamvu usigaye urota ukurura amahene, niyo mpamvu usigaye urota urya ibinyama biri mu isombe, niyo mpamvu urota ukinga urugi rukikubita hasi, niyo mpamvu urota wambaye ikabutura, niyo mpamvu urota bakogosha, niyo mpamvu urota wambaye wirukanka mu nzira zitandukanye, niyo mpamvu urota inkoko ziri gutoragura iwawe, niyo mpamvu urota inyoni ziri gusakuza iwawe, niyo mpamvu urota utoragura ibiceri, niyo mpamvu nyinshi zigiye zitandukanye urota unywa itabi. Izo nzozi zose zizanwa n'uko Sisera yinjiye mu buzima bwawe. Nyemerera rero dusenge. Hagarika gusambana, hagarika kwikinisha, hagarika amagambo, hagarika kubeshya, hagarika ibyaha, va mu bukozi bw'ibibi, wiraguza, oya, wicisha, mu izina rya Yesu. Imana nimara kongera kuguha ikivuguto, niko itegetse, iravuze ngo ntibongere kuguha amazi, ahubwo iguhe ikivuguto, ndetse ntibazane umubanji, ntibaguhe n'ishyushyu, be kuguha amacunda. Iravuze ngo bakuzanire ikivuguto mu njome ya gipfura. Imana yacu ishimwe. Nyemera rero dusengane Imana, hanyuma imbaraga z'Imana zigaruke ku buzima bwawe, ugaruke ku rufatiro. Yesu aragukunda, Yesu ni Umwami. Intambara umaze igihe urwana, Imana izigutsindire mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, amen. Data, turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye ijambo ryawe rimanutse aka kanya, ko ugiye kongera, Mwami, gukiza abantu bawe Sisera, Sisera watuzengereje, Sisera udutesha umutwe, ngaho ku ishuri mu bana, ngaho mu buzima bw'abashakanye, ngaho muri bizinesi, ngaho mu kazi k'abantu, ngaho mu buzima bwa buri munsi. Nanjye ndasenze, Mana, udukize Sisera mu izina ryawe ryera Yesu, amen.